Reka tubasuhuze tubifurize kugubwa neza mwe mudacikwa n'ikiganiro impamba y'ubumenyi. Impamba tubazanira buri gihe tuyivomye mu gitabo. Aba igitabo gishya cyaba n'igitabo cyari gisanzwe ariko bishoboka ko bamwe batagize amahirwe yo kuba bagisoma, tukakira abanditsi cyangwa abasomyi b'ibitabo n'inshuti zo gusoma no kwandika, nubwo byakabaye ari twese. Uyu mwanya rero tukaba turi kumwe n'umwanditsi yanditse igitabo cyita Isano Isumbi y'Amaraso. Reka mbanze muhe ikaze, ni Bwana Emmanuel Uwimana, ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Tariki wavutseho ya 25 z'ukwa 12, benshi muhuje iyo tariki usanga bitwa ba Noheli cyangwa ba Mukanoheli, wowe siko bakwise. Sinzi niba warigeze ubibaza impamvu batakwitiriye uwo munsi kandi abenshi bavutse icyo gihe babyitirirwa. Yanjye banyise Emmanuel kandi byose bijya gusa. Nabyo birahura na 25. 25. Urakoze cyane. Ubwo nayo ni isano ufitanye n'iyo tariki. Yego. Iraruti y'amaraso cyangwa bihujwe n'amaraso y'umucunguzi, nta wamenye. Reka rero twinjire mu gitabo wanditse Isano Isumbi y'Amaraso. Ni umutwe w'igitabo navuga ngo ushitura, ukurura, umuntu ashobora no kwibaza iyo sano iyo ariyo. Abatagira amahirwe yo gusoma ariko bakavuga ati iyo sano yasumbiye amaraso ni iyihe? Yego. Kuri njyewe Isano Isumbiye Amaraso ni navuga ngo ni ubuvandimwe bw'ikirenga busumba isano y'amaraso, busumba ubuvandimwe, busumba ibindi bintu byose abantu bashobora kuba bahuriyeho. Ku rundi ruhande navuga ko isano y'amaraso ni urukundo, ni ugutanga ubuzima, ni ugutanga igihe. Nicyo ngicyo. Igitabo cyawe uvugamo ko ugamije gufasha abantu gukira ibikomere. Yego. Kubana neza, kubabarira. Reka twinjirane mu gitabo dusome, ko ntabwo tuzajya tuganira ku gitabo abantu bashobora kugira ngo ntidusoma, kugira ngo cyanditse mu Gishinwa. Jya ku rupapuro rwa 14, hari inkuru wifashishije, wagiye wifashisha inkuru zinyuranye. Urupapuro rwa 14 ku muntu witwa Gisa. Ndanahera rwose kuri kiriya gika cya nyuma, ni interuro ebyiri zisoza urwo rupapuro. Ndasoma nawe uze kunyunganira, ndakubwira aho dufatira. Yego. Uragira uti umusaza ukuze ubwo yarageze mu zabukuru yaje guhabwa umwuzukuru n'umuhungu we witwaga Gisa ngo babane kugira ngo amumare irungu kandi azajya amutuma igihe bibaye ngombwa. Uyu mwana wari ukiri muto yagiraga umujinya mu buryo budasanzwe. Iyo yarakaraga yararwanaga, kamenagura ibintu. Icyo yabaga afite hafi cyose yabaga yakigukubita, kandi hakavuga arakara ryo ku bintu by'amafuti. Ahantu hose yagendaga baramutinyaga. Ibeshye ngo umunyureho umukandagira utabishaka, urebe ngo intambara irarota. Iteka nakomeje kwibaza kuri uyu mwana, atuma ntekereza ku buzima abantu benshi babamo nyamara nabo ubwabo badasobanukiwe n'ibyo barimo. Nyuma nza gusanga mu buzima ikintu giteye ubwoba cyane burya si urupfu, ahubwo ni uguhagarika, guseka, gukunda no kugira inzozi z'ejo hazaza. Ugasanga twemera gupfa kandi tukiriho. Wakomeza. Uyu mwana Gisa yagiraga amagambo atari meza kandi akomeretsa. Sekuru buri gihe yahoraga yakira abaturanyi baje kwiyama no kwihanangiriza imyitwarire mibi y'umwuzukuru we. Sekuru akabireba akabura icyo arenzaho akicecekera. Yahoraga yitegereza umwuzukuru we, agahora areba ibitutsi n'uburakari agira, akabura icyo abikoraho akicecekera. Rimwe umusaza agiye ku muhanda, imbere ye hari abana bagenda babara ibikomere n'inguma byatewe n'umwuzukuru we. Umusaza arabyumva araceceka. Umunsi umwe umusaza avuye guhaha azana urubaho runini n'ikarito yuzuye imisumari. Gisa bibonye aramubaza ati, ese muzehe ibyo ni ibiki wikoreye utashye biza bikuvuna? Umusaza ati, ahubwo zana agatebe wigire hino tuganire. Umwana azana agatebe aricara baraganira. Umusaza ati, mwana wanjye, uru rubaho runini urimo kubona n'iyi karito yuzuye imisumari ni ibyo nakuzaniye. Dore ndabitera hariya ku gikuta, maze umunsi uzajya ugira umujinya n'uburakari ujye ufata umusumari utere muri ruriya rubaho. Umwana arabyishimira, yumvaga ko ari umukino.
urakoze cyane. Reka wenda wowe udukurikiye ushobora kwibaza utese urubaho, imisumari, ipaki y'imisumari n'urubaho, hanyuma umusaza ati uko urakaye rubaho nikize hariya ujya ugenda uteremo imisumari. Biri bukemura ikibazo, reka dukomeze ku ipaji ikurikiyeho. Yarakara rimwe n'umujinya mwinshi agafata umusumari akajya gutera muri rwa rubaho, hakaba ubwo ateye imisumari nka 15 icyarimwe. Umusaza yabonaga ibyo akamwitegereza akicecekera. Bikomeza bityo, nyuma y'igihe gito abwira sekuru ati ya misumari ndayirangije. Nuko sekuru aramubwira ati noneho mwana wanjye, niba uzajya abwira nta muntu urakaje, ukubise cyangwa ubwiye nabi, uzajya ugenda ukuremo umusumari umwe muri rwa rubaho. Gisa araseka cyane yumva ko ari wa mukino ugikomeje. Umwana amara iminsi atuje kandi yitwara neza, ngo abone uko akura imisumari muri rwa rubaho, kuko yashakaga ko ishira vuba bitewe no kugira amatsiko y'umukino wari ugiye gukurikiraho. Nyuma y'iminsi umwana asubirayo abwira sekuru ati ya misumari nayirangije. Sekuru amujyana imbere ya rwa rubaho ati mwana wanjye, kuri ruriya rubaho urahabona iki? Umwana ati ndabona imyenge myinshi. Sekuru ati uko ubona ruriya rubaho niko wagize imitima y'inshuti zawe, abavandimwe cyangwa n'abandi bose mubana, abo witwaragaho nabi kirya gihe ubwo wabaga ufite umujinya, bose wabatoboraga imitima gutya. Sekuru akomeza agira ati none se mwana wanjye, uru rubaho nkubwiye ngo urusubize uko rwari rumeze wabishobora? Umwana ati sinabishobora. Urakoze cyane. Umwana ati sinabishobora. Yego. Iyi nkuru wayikuye? Iyi nkuru nayibwiwe n'umusaza mukuru twaganiraga, twari dufitanye ikiganiro kirekire, niko kumbwira aka gakuru kari nk'imfashanyigisho kugira ngo agere ku cyo yashakaga kumbwira. Mu gitabo cyawe ugaruka ku buhamya bw'abantu benshi. Hari ibitabo wifashishije urabivuga, ariko ugarukamo no kukuvuga ngo naganiriye n'uyu ndetse musaba uburenganzira bw'uko ibintu anganirije nabishyira mu gitabo. Aba bantu mwagiye muganira wabahise muti? Aba bantu nagiye mbahitamo bikurikije n'intego nari mfite y'iki gitabo, kwari ukugira ngo nomore ibikomere by'abantu benshi bafite mu muryango nyarwanda, cyane ziritu nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 hano mu Rwanda. Hari abantu benshi bafite ibikomere byinshi babana nabyo buri munsi. Ubwo rero kubera ko nashaka kugaragaza isano isumbi y'amaraso, nashaka kugaragaza ko hari abantu bari bafitanye isano ariko mu by'ukuri bangije iyo sano, bagiriye nabi abo bahuje isano. Nyamara hari abandi benshi batari bafitanye n'isano, reka nyite ngo iy'amaraso, bahindukiye bagirira abandi neza. Munkundiye reka nse naho mvuga ku kantu gatoya ari nako katumye mfata inyito y'icyo gitabo. Yari n'ubuhamya bumwe bwatanzwe n'umuntu warokoye abantu muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 yakorewe hano mu Rwanda. N'ubuhamya yatanze muri 2010, aho yavuga ko bari abavandimwe babiri bavaga indimwe. Umuvandimwe umwe mu gihe cya jenoside ajya guhiga no kwica abantu. Wa muntu murumuna we bavukanaga amenye ko afite uwo mugambi, aca inyuma ajya guhisha no kuburira ba bantu wa mukuru we yari agiye kugirira nabi. Ndaho ngaho rero natangiye kwibaza nti kubera iki uyu muntu ko bari bafite, ahubwo bakabaye niba bahuje isano y'amaraso, bakabaye bari kuba bahuje umugambi wo kujya kugirira nabi, cyangwa se bakaba bahuje umugambi wo kujya gukiza abantu. Ariko umwe yafashe inzira ajya kwica abantu, baravukana, undi aca inyuma ahubwo ajya kurengera ba bandi wa mukuru we yaragiye kwica. Aha rero niho impamvu nari mvuza ako kantu, aho niho havuye n'izina ry'igitabo ryitwa ngo isano isumbi y'amaraso. Ba bantu bari bahuje isano y'amaraso, ariko imigirire n'ubumuntu bari bafitanye yari itandukanye. Rero ndimo kwandika iki gitabo nagiye nifashisha inkuru nyinshi zimeze gutyo, zivuga ubuhamya bwabayeho, ku buryo n'abantu
nabigarutse hano mu gitabo mvuga ngo hari abantu batari bari mu Rwanda mu gihe cya jenoside, hari n'abana bavutse nyuma ya jenoside, harimo n'umuntu ubyumva uno munsi akumva ko ibyo bintu bitabayeho, ariko nifashishije ubuhamya bw'ibintu byabayeho mu by'ukuri kugira ngo mbwire abantu ko ibyo bintu byabayeho kandi koko dukwiye kugira isano isumba iy'amaraso, ku buryo izi nkuru tuvuge nka buriya buhamya bw'uwo wise Batamuriza ni ubuhamya bw'ukuri. Yego, uriya mupadiri utatubwiye amazina ye yabayeho kandi biri uvuga byo gufata ku ngufu no guhindura kugahata umugore w'umukobwa wamuhungiyeho byarabaye. Kandi hari n'ubundi buhamya bwinshi busa n'ubwo ngubwo nabwo buri hano hanze muri sosiyete, abantu benshi babitse ku mitima batabasha no buriya kugira igikomere ku mutima ni ikintu gikomeye cyane. Burya iyo umuntu yatangiye gukira niho handi ubasha no kuvuga, ukagira uwo wizera ukamubwira ibyawe, ukamubwira ati nyamuneka uzambere ijwi uvugire benshi batabasha kuvuga. Ugaruka ku kibazo cy'abana bavutse muri ubwo buryo bwo gufatwa ku ngufu mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Mu by'ukuri wabaye ijwi cyane cyane ry'umubyeyi ry'uwabyaye muri ubwo buryo, ariko ntitwumva cyane uba n'ijwi ry'uwavutse muri ubwo buryo ngo twumve imbamutima ze. Abo bantu bo babayeho bati? Bariya bantu nabaye nk'aho ni reserve, ariko nabo naganiriye nabo, hari n'aho nabishyizemo hano mu gitabo mvuga ngo aba bantu bahuye n'ibikomere bikomeye. Uno munsi akeneye kugira umubyeyi umubwira ati mwana wanjye, nawe akamutega amatwi. Akeneye kugira ise na sekuru na nyirarume na nyirasenge n'abandi nk'abo, nyamara we afite icyasha ku mutima cyo kwitwa yuko yavutse mu maraso y'abagizi ba nabi. Rero ndimo kwandika navuga ngo naho nagarutse mvuga ngo aba bantu bakeneye isano isumba y'amaraso. Ashobora kuba adakeneye yuko waba undi wafashe mama we ku ngufu kugira ngo avuke yitwe se, ariko akeneye ngewe nkamubera se, akeneye wowe kwamubera nyirarume, akeneye uriya mubyeyi ngo amubere tante, akeneye umukecuru ngo amubere nyirasenge, amutega amatwi amwumve. Aho rero niho navuze ngo nk'uru Rwanda nyuma y'aya mahano yabaye mu Rwanda, abantu benshi basigaranye ibikomere. Hari imfubyi nyinshi, hari abapfakazi benshi, hari inshike, hari abo bana bavutse mu buryo navuga ngo bw'akarengane niko nabyita, ariko barimo kuryozwa ibyo base bakoze nyamara bo ntibanabazi. Rero ndimo kwandika navuga ngo ni twebwe muryango usigaye kuziba icyo cyuho kugira ngo tureme indi sano. Wa mwana azaze kwa Cleophas avuga ngo ngiye kwa sogokuru, ahagera muganiriza muhanura amwigisha indangagaciro z'umuco nyarwanda. Aze kwa kuriya mubyeyi amubere shangazi, ubwo nyirasenge, amuhanure. Ndimo kwandika rero nagaragazaga iyo sano noneho nyuma y'ibyo bintu byabaye bigatuma abantu bihakana abana babo, bakihakana ababyeyi. Umwana akaba yumva atakwitwa yuko ari uwa runaka, ariko hari uwundi wamutega amatwi akamwumva kandi bikagenda neza. Ugaruka ariko no kuri ibyo bikomere n'abakomeretse, ukavuga ngo kubabarira biruhura, biraruhura, birafasha kuruta gutegereza ko umuntu azaza gusaba imbabazi. Wenda wafashe n'urugero rw'ababyeyi, uravuga ati aho gutinda ku mubyeyi gito, tekereza ko shima Imana ko atanakubyaye ngo akujugunye, kuko nabyo byarashobokaga. Ubutumwa buri aho ni ubuhe kuri wowe? Kuri njyewe urashaka kubwira abantu ngo birengagize ibyababayeho, kandi utubwira uti burya mu buzima 90% ni uko twitwaye ku byatubayeho. Yego. Ahangaha nakita ngo ni ikiguzi cy'imbabazi cyangwa se imbabazi umuntu atanga. Nagarutse cyane icyo gihe nari ndimo ni chapitre ivuga ngo abenshi ntabwo duha agaciro ababyeyi bacu, reka bariho mfatira n'ibyo badukoreye byinshi. Aha nabwiraga abantu, ndababwira nti niba ugifite amahirwe yo kugira umubyeyi, ibuka ko hari ibintu byinshi yigomwe kugira ngo ugere aho ugeze. Byibuze urye, wambare, ujye ku ishuri, nubwo ataguha bya bindi byose ushaka cyangwa abandi babona, ariko byibuze
90% hari ibyo yabashije gukora kandi byiza. Hari ibyo yigomwe, yaraye adasinziriye, imvura iramunyagira, arya rimwe ku munsi cyangwa nabwo ntiyarya, wowe araguharira kugira ngo ubashe kubaho. Hano rero ndimo kuvuga ni umubyeyi wahagaze neza mu nshingano ariko noneho harimo n'utarabashije guhagarara neza mu nshingano ze, nawe uramuvuga kubwo yenda ku bushobozi buke yari afite. Ariko hari noneho n'abandi bataye inshingano zabo nk'ababyeyi. Abo nabo nabagarutseho. Hari n'ubuhamya nashyizemo aho mu gitabo bw'umuntu witwa Mugiraneza, aho yavugaga yuko bamwise Giraneza, aho yavugaga yuko ababyeyi be bamutereranye, we yari abafite bombi ariko baramutererana, agera aho afatwa n'abandi bantu. Ari naho navuze ngo baremye indi sano isumbiye amaraso. Yari afite ababyeyi baramwirengagiza, agira amahirwe yo kubona abandi babyeyi bamwadobuta, niko nabyumva, bamwakira, bakora inshingano nk'iz'ababyeyi be bakoze. Ndangije rero arangije kwiga nibwo wabonye akazi, nibwo ababyeyi be bamugarukiye, baravuga bati nyamara twaguhaye ibyo washakaga, bafite impamvu zabo tutajije. Kugira ngo rero ubashe kugira amahoro nawe abana bawe uzabaho uburere bwiza, nuko ubanza ukabababarira, ukumva ko nyine hari imbaraga nke bari bafite icyo gihe. Niyo bagarutse bagusanga bagusaba imbabazi, iyo batazi gusaba bababarire, kugira ngo umutima wawe utuze, ubeho uryohewe n'ubuzima. Kuko nukomeza umuntu naguhemukira ukakomeza kumurakarira, ni wowe ubabara cyane, ni nawe uvunika gusumba babandi. Ariko se iyi sano, reka duhere ku isano y'amaraso mbere yo kuvuga iyasumba. Iyi sano y'amaraso uwumva abo bayisangiye baramuriye, ntacyo bamumariye, adashaka kwisanisha nabo, uyu muntu yafashwe iki ku isano? Mu gitabo uvuga uti uko wakora kose ntisibangana. Ahangaha icyo nashaka kubabwira, nagira ngo mbibutse yuko bazasipoza yuko abo bantu cyangwa abo babyeyi be n'abo bahuje isano, nubwo bakoze ibyo, azabafate nk'aho ari abandi bantu bahuriye mu buzima busanzwe. Kuko uno munsi dushobora guhurira mu kazi, cyangwa tugahurira mu rugerero cyangwa n'ahandi runaka aho dutorezwa, tukagira ibyo tutumvikanaho, kandi twese muri sosiyete niko bigenda. Icy'ingenzi rero ntabwo ari ukurakara ngo kuko uyu tutumvisha ibintu kimwe, ahubwo no kuvuga ngo wowe niba hari icyo umurusha muharire, ubuzima bukomeze. Kuko nibitabaho gutyo, ni hahandi nyine ya makimbirane tubona avuka, abantu bapfa imbibi, abantu bapfa imitungo n'ubutunzi. Nyamara icyo ngicyo ngiye ntabwo ari cyo nashyize imbere. Naravuze ngo igihe ni ubuzima, kandi n'ubuzima ni igihe. Buryo umuntu uguhaye, umuntu ugukunda guha ubuzima gusumba ibintu. Abantu benshi rero dusigaye twihugiraho tugakunda ibintu, bikatubuza kugira ubumuntu. Kandi umuntu nyamuntu ubundi ni ufite umutima n'urukundo n'ubumana muri we, none n'ubumuntu. Ubumuntu sinzi ukuntu nabisobanura mu Kinyarwanda cyiza, ariko mu Kinyarwanda cyiza baravuga ngo imfura ni umuntu ufite ubumuntu, donc utikunda ngo yihugireho, ahubwo akishyira mu mwanya w'abandi. Uyu munsi nshobora kuba mbona ibintu tutabibona kimwe, kubera ko yenda nibogamiho cyangwa nikunze, nyamara wowe ukambwira ati nyamara dore uko byakagombye. Iyo mfite ubumuntu rero muri njyewe, ndahindukira nkishyira mu mwanya wawe, nk'abantu, ariko uyu muntu ashobora kuba ari mukuri. Ngicyo rero ikintu turimo kubura muri ya sano. Kuba rero iyo sano ntituzayikuraho, izahamaho, ahubwo ni uguhindura uko tubona bya bintu. Na wa muntu watanye tukagerageza kumugarura mu murongo mwiza. Mu gitabo cyawe Bwana Emmanuel, hari aho wavuze ku bijyanye n'ibyo abantu banyuramo muri iyi mibereho. Uravuga ngo burya mu buzima, ni ku rupapuro rwa 89, yego, ku mugabo babwiye bati birababaje, amaso yawe ubu ngubu afite urwego agezeho yononekara, uzajya ubona ibintu gusa biri mu ibara ry'icyatsi cyeruruka. Ngo aragenda nawe agura irangi, n'inzira ijya mu cyumba cyayishyiramo iryo rangi, n'inkuta z'inzu, ibintu byose kugira ngo abashe kubibona. Ariko utanga umwanzuro kuri iyo myifatire. Uravuga ngo burya mu buzima natwe turigora tugashaka guhindura isi n'abayituye, kandi ntibishoboka. Ahubwo igishoboka ni uko kwihindura twebwe ubwacu, tugahindura n'uko tuyibona. Ni ukuvuga ngo niba ubona ko abantu baruhanya cyangwa bahemuka, wabahindura, ahubwo wowe ukwiye guhinduka, ukamenya uko bitwaraho, uko wihanganira ibyo bagukorera, ndetse n'icyo ukwiye gukora ngo utagwa mu mutego wo guhemukirwa nabo. Niba se umuntu agutuka, wamukuramo icyo kinyabupfura cye gipfuye. Urashaka kubwira udukurikiye, urashaka kubwira umusomyi w'iki gitabo ngo
ibyo birenge yikomereza urugendo. Yego. Ese biroroshye? mu by'ukuri ni nabyo nise ngo ubutwari bw'abantu batandukanye. Kuba intwari, hari umugabo wabivuze ngo intwari mu bikorwa ingana n'intwari ku rugamba. Usanga mw'ubu buzima ntabwo ibintu byose byoroshye. Uyu munsi nshobora gupanga yuko nzava hano nkajya mu burengerazuba cyangwa mu burasirazuba ku itariki iyi n'iyi, ariko ya tariki ikagera yenda habayeho lockdown, ariko ntibizambuza kuba nakominika cyangwa namenyesha wa muntu nari buzajye kureba ko ntabasha kugerayo. Icy'ingenzi rero mw'ubu buzima nibyo navugaga, ni ukumenya ngo intego zanjye mfite mu buzima ni izihe. Ese ko imbogamizi zitazabura kubaho, nzitwara gute kugira ngo za mbogamizi mbane nazo, mpangane nazo, ariko nzagere kuri za ntego zanjye. Aho rero niho navuga ngo bisaba gushishoza no gufata ibyemezo udahubutse, byaba na ngombwa ukagisha inama abaciye muri za nzira nk'izo urimo kwerekezamo. Ukagisha inama, ariko inama nazo ukavuga ngo ntube umugaragu wazo cyane. uko waravuze ngo mu nshuti, mu gitabo cyawe uravuga ngo hari n'ibibazo ugenda ubaza ukavuga ngo niba wasubije yego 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 ufite ikibazo. Hari n'ibindi ubaza uti mbese inshuti zawe zikujyana aho utashaka kujya ari ukugira ngo zitababara. Yego. Ese inshuti zawe zishobora gutuma ukora ibi n'ibi niba utashakaga gukora, ariko ari ukugira ngo zo zigubwe neza. Avuga ngo niba umeze utyo uri nyamugiye iyo bigiye, kandi si uko umuntu akwiye kubaho. None ko ushobora gusanga hari abantu wa mugani b'intinyamaso bakoreshwa no kuvuga ngo ntababaza inshuti yanjye, kandi urimo gukiza ibikomere, ntababaza inshuti yanjye, ni imyitwarire idakwiye se? Aho ngaho murakoze no kuvuga kuri ako kantu. Aho nagiraga inama abakiri bato cyangwa n'abakuze, abantu muri rusange, nuvuga ngo twese ku isi narabivuze ngo nta mugabo umwe, abantu nimagirirane babaho bafashanya kugira ngo batere imbere. Ariko birakomeye iyo ugize inshuti mbi. Izo ngero rero natangaga, navugaga n'ibyo bibazo nagendaga nk'abantu ngo bibaze, n'abantu ushobora kumbaza ngo ese nabwirwa n'iki inshuti yanjye? Inshuti nziza nayibwirwa n'iki, n'inshuti mbi nayibwirwa n'iki? Niho natangaga ingero rero mvuga nti wibaze ibibazo ABCDFG, nusubiza yego urabona ko iyo atari inshuti nziza, nusubiza yego urabona ko inshuti ari nziza, ukomezanye nayo. Aho niho nagiraga inama mbwira abantu nti uzahura n'abantu benshi mu buzima bakubwira ibintu byinshi, ariko ibyo bintu byinshi ni byiza ko biyungurura ukavuga ati ese iki kintu nahaga aho ngaho, nahaga urugero urubyiruko ni rwo rwishimira kugira inshuti nyinshi ariko zidafite umumaro. None mbabwira nti ushobora kuba ufite inshuti 1000 cyangwa miliyoni zigukurikira kuri Instagram cyangwa Facebook n'izindi mbuga nkoranyambaga, ariko muri izo nshuti ugasanga harimo nk'eshanu z'umumaro. Aho rero niho navuga ngo kugira ngo umenye ya nshuti yakuyobora aheza, ni iyi ngiyi nuko wayimenya. Iyi ngiyi rero aba ariyo uzagendana nayo, uyibaze icyo ushaka, kuko inshuti nziza nyine yishimira ko wateye imbere, mu gihe noneho inshuti mbi irya utwawe ikingiye utwayo. Aho harimo akenge. Yego. Hanyuma ariko Emmanuel, iyo hari ngira ngo n'iminota y'ikiganiro ifite aho igeze, muri iki gitabo cyawe Isano Isumbi y'Amaraso ugaragazamo abantu bagiye bakoresha mikoro ya ntayo, icyo bakoze kikazahindukira kikababera kinini cyane kugikorewe. Yego. Ukanagaragaza umuntu nawe wakorewe n'udafite uburyo, nyuma agize uburyo aza kumuzirikana, ariko sinzi isomo utanga ngenda ryibajijeho. Yego. Kuko ubona kuramukira agarutse gushaka uriya muntu wamuhaga ibinyamakuru ku buntu, hanyuma ngo aje kumwitura amubwira terega ntibyari ngombwa kuza niba uzanywe n'uko we wamaze kubona amikoro. Kwitura ineza aribwo ubonye uburyo bibaye icyaha. Aho ngaho reka mpere ushobora wenda kuba ntarakumvise neza, uradufasha. Reka mbasobanurire neza. Aho reka mpere ku rugero, ikintu nashaka kuvuga nuko kugira neza bitagombera ibintu. Yego. Iyo niyo yari intumbero ya mbere. Ngo nashaka gusobanura, reka mpere kuri rwa rugero rw'uriya mwana navuze wari imfubyi uba mu muhanda asabiriza kugira ngo abone ikimutunga ku munsi, ariko akaribuze kugera mu muhanda akabona uwundi mumama utwaye imodoka ari mu muhanda, ariko afite ikibazo cyo guhumeka, afite oxygene n'igicupa giteretse mu modoka kimufasha guhumeka. Mu by'ukuri uwo mwana agirira ikigongwe, agirira impuhwe wa mumama, aramubwira ngo nari nasabye uduceri dukeya, ahari se nawe genda ndabona ugowe
ahari se twagufasha. Ndashaka kugaragaza icya mbere aho ngaho yuko Eh. kugira ubumuntu ntibigombera ibintu. Yego. Noneho reka ngaruke kuri wa wundi rero. ariko niyo nkuru uyisoze Yego. abantu bose ntibazasoma iki gitabo uko byaje kugenda. Uko byaje kugenda, wa mwana yagize neza, wa mumama nawe biramutungura, afata agafoto k'urwibutso agashyira kuri za mbuga nkoranyambaga tuvuga, avuga ineza yagiriwe na wa mwana ku biceri bitarenze 200. Iyo neza rero yatushije abantu benshi, cyangwa yakoze ku mutima y'abantu benshi babonye iyo nkuru. Wa mwana nako wa mubyeyi aza kubona ubufasha bwo kujya kumuvuza, bivuye ku biceri yahawe na wa wundi udafite n'icyo gutanga, ariko ufite umutima w'ubumuntu. Aza ya neza iza kwiturwa n'abandi bantu benshi batari na wa wundi yagiriye neza. Icyo ngicyo nuko cyarangiye. Noneho icyo nashaka kugaruka hariya rero, hari abantu batekereza ko kugira neza bisaba kugira ibintu bya mirenge. Bishatse kuvuga ngo wa muntu, uwo munyamakuru wagurishaga ibinyamakuru yaravuze ngo njyewe naguhaga mu nyungu ndi bwunguke uwo munsi, ndetse no mu gishoro nakoragamo ntitaye kuzagaruka kunshimira. Ahubwo ibi ngibi wakagombye kuba nawe warabikoze imbere, ntabwo byakagombye kuba umaze kuba umumiliyarderi ngo wibuke kugira neza. Abantu benshi rero batekereza yuko kugira neza ari uko wamaze kugera aho ugera, kandi aho uri hose n'icyo ufite cyose ushobora kugira umuntu neza, kandi bikagira umumaro. Ni naho donc nari ndimo nubaka ya sano isumbiye amaraso. Abantu batekereza yuko, ni urugero mu miryango nyinshi abantu bafite, umuntu atekereza ko gufasha abandi ari uko hari aho yamaze kugera. Abantu batanga ibyo basaguye, kandi mu by'ukuri gutanga kwiza ni ukwigomwa kucyo ufite ugahereza ubundi utarindiriye ko ari ibyo wasaguye. Umuntu ajya gutanga imyenda agahera ku itakimukwira, ni urugero. Mu by'ukuri se uwo ugiha, reka mvuge ko mwavukiye rimwe, we yaba ikimukwira yarahorose cyangwa atakinariho. Ni ukuvuga ngo rero gufasha kwiza, kugira umutima ukunda, ni ukubikora ukiriho kandi ugifite uburyo bwose waba ufite, wakora ikintu cyiza kandi bikagenda neza. Ibintu byawe umuntu abisomye yumva ugaruka ku muntu nyamuntu, ku bumuntu, ku kugira neza ukigendera. Muri iki gihe umuntu yanatekereza ati ni ugukorera Imana, ariko ntuvugamo Imana. Aha simvugamo Imana cyane, nta n'igitabo rwose, nta na reference nigeze nkora, uretse ahantu hamwe navuze ku matorero, navuga ngo amaturo twakagombye gutanga. Nabigarutseho mvuga ngo ntanga n'urugero rwiza cyane. Aha rero icyo navugaga, abantu iyo babwiye ngo Imana bahita bumva ibyaha n'ingororano, ariko mu by'ukuri mwebwe muri na pasiteri urabizi, baravuga ngo gukunda kwiza cyangwa gukunda Imana no gukunda mugenzi wawe. Nge rero mvuga yuko nindamuka nujuje neza inshingano nk'umuntu nagiriye wa muntu mugenzi wanjye n'Imana, nzaba nayikoreye byarangiye. Naho ngaho rero nagarukiye. Ukaba utandukanye na ba bakirisitu ngo banyuze kuri pasitori wabo batamumenye, kubera ko yambaye, ariko yaza kumenya, yambaye incocero, aryama hafi y'urusengero, nyamara yayoboraga. Ahageze buri wese atambuka, ageze no mu rusengero baramutembagaza bati sohoka agenda wa musazi weva mu rusengero. Nyuma nibwo yaje kuvanaho bya bintu byose, babona ni pasiteri. Natanze urugero rw'iyo Mana cyangwa se kubakorera Imana, ubwo sabo bantu bose bari mu rusengero iyo baba baje gufasha wa muntu. Ni urwo rugero nashakaga kugaragaza. Rero mvuga ngo gushaka Imana kwiza cyangwa se gukorera Imana kwiza no gufasha mugenzi wawe. None tugana nko ku musozo w'ikiganiro, isano isumbiye amaraso, ariko ukabyubakira kuri uku kumenya ubabaye, tega amatwi abafite ibikomere, ubafasha muri urwo rugendo. Iyi sano isumbiye amaraso, hari imiryango mpuzamahanga wayitirira rero, ufite nka Croix Rouge. Yego rwose. Uyibona muri iyo sura cyane, uretse ko ntago nigeze nkoraho ubushakashatsi cyane nkurikije amakuru mbona, ariko harimo abantu bakora kambyite ngo ni bonne action, igikorwa cyiza kandi kigamije urukundo, nta nyungu kigambiriye, nta nyungu zindi ziri behind, ziri inyuma. Abo rero na rwose nabafatira hano. Gusa ikindi nafatiyeho, naravuze ngo iyi sano isumbiye amaraso dusangiye nk'abantu,
ni isano aho uzabona mugenzi wawe nk'aho ari wowe cyangwa ari umuvandimwe we cyangwa uwundi muntu uwo ari we wese. Icyo gihe rero niho handi nzabona ko uwo muzungu cyangwa umwirabura cyangwa umukecuru cyangwa umeze gute ari umuvandimwe. Icyo ngomba kumufasha nakakimufashije nk'uwo tuvukana, nk'umubyeyi wanjye, nk'umuvandimwe wanjye, kugira ngo twubake isi nziza, tuzayisige ari nziza kurusha uko twayisize. uvuga ko kubaho ari ukubana, kandi umukire agakenera umukene, umukene agakenera umukire, n'ibindi, hanyuma ariko ukanavuga uti Gandhi nawe waramuvuze, yego, uravuga ngo mu guhugura abo mu gihe cye yaravuze ngo ijisho rihorewe irindi byarangira abatabona ari benshi, yego, cyangwa hafi ya bose. Ahangaha rero nkashaka kukubaza ngo iki gitabo cyawe ko turi no mu gihugu kivuga ubumwe n'ubwiyunge, gahunda ya Ndi Umunyarwanda, nayo ikagaruka kuri ya sano muzi dufitanye n'igihugu. yego, umuntu asomye iki gitabo Isano Isumba y'Amaraso, ntiwashatse kugishyira muri kontekste ya Ndi Umunyarwanda, by'Abanyarwanda bigarukiye ku bikomere, uburyo abantu bashobora kugirira neza nyamara abo wakeka ko bakakugiriye neza batarabikoze. Washoboraga no kucyita umusamariya mwiza, umusamaritani mwiza, byose birashoboka. Kiri muri kadire y'ubumwe n'ubwiyunge, cyangwa wowe wanditse gutyo gusa ukurikije kubwira abantu uti nyamara umuntu ashatse ajya agira neza yigendera? Iki gisa naho kirabibumbatiye byose, kuko nahereye ku bikomere. Naranabivuze, naravuze nti iki gitabo ni igitabo kivuga ku mateka y'Abanyarwanda n'imibanire y'Abanyarwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, aho harimo abantu benshi bafite ibikomere byinshi babana nabyo buri munsi, usanga bibabuza, bamwe bumva ko kubaho nta n'ikintu bimaze, abandi bakumva ko bakavuyeho bikarangira ku cyo bari babereyeho nta kikiriho. Aha rero nashaka kuvuga ngo nubwo abantu bakomeretse bakaba babana n'ibikomere bituma batabona ibyishimo, ariko bashobora kubirenga. Ariho handi navuga ngo bakongera bakaba bati noneho tubeho, haracyari ibyiringiro byo kubaho. Byonyine no kuba wararokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ukaba ukiriho ni ikindi gishoro gikomeye, kandi nanone igihugu kiragukeneye kugira ngo wubake, ufatanye n'abandi kubaka igihugu. Aha rero niho navuga ngo ibyo ngarutse ku bumwe n'ubwiyunge birimo, nashaka kugaragaza uruhare rwa buri wese muri babandi bazasoma igitabo batigeze bamenya ayo mateka, bakumva ibyabaye, ariko noneho nkabirengaho nkavuga ngo nubwo ibyo byabayeho ni amateka, nta nubwo tuzayasibanganya ngo bikunde, ahubwo noneho hari impamvu uriho. Hari ugukeneye kugira ngo umubere umubyeyi, hari ugukeneye kugira ngo umubere umwana, hari ugukeneye kugira ngo umubere umujyanama, hari ugukeneye kugira ngo mufatanye muri bizinesi mwubake igihugu. Ngibyo naho ngaho ndi. Rero natangaga n'iyindi mpanuro mvuga ngo umuryango wasigaranye ibikomere byinshi, hari imfubyi, hari abapfakazi, hari abo bantu bakeneye urukundo, bakeneye abantu babitaho, batega amatwi. Ni naho nageze mu byakorwaga gutya. None namwe bana bacu, nubwo mutabonye ababyeyi babahanura, ariko nusoma kino gitabo uzavanamo impanuro zizagufasha kugira umuryango mwiza, nawe ugatanga urukundo ku bana uzabyara. Bityo ni naho navuga ngo isano nyine ikagomeza guhererekanywa. Usanga uyu munsi turavuga Ikinyarwanda cyaba gihanga, impamvu cyabayeho nuko cyahererekanyijwe. Niyo mpamvu rero nagarukaga mvuga ngo iyo sano isumba y'amaraso dusangiye dukomeze kuyisigasira dushingiye ku ndangagaciro n'umuco nyarwanda, kugira ngo tuzarage abuzukuru bacu n'abuzukuruza igihugu gitoshye, amata n'ubuki, kandi kidashingiye ku ivangura cyangwa ubugiranabi ubwo ari bwo bwose. Urakoze cyane Uwimana Emmanuel. Igitabo Isano Isumba y'Amaraso, iki gitabo si ikinege, afite n'ibindi yanditse, kandi ndatekereza ko mukomeje. Yego rwose. Urakoze. Tuzongera no kuri bya bitabo bindi, kuko njye warabimpaye, tuzongera tugutumire nabyo twumve igikubiyemo, ariko cyane cyane mu gukira ibikomere ndetse no gufata ubuzima mu buryo butuma umuntu abaho neza. Uyu mwanditsi aravuga ngo nukorana n'abanyeshyari ujye ubirengagiza, wikomereze, kuko igituma bakugirira ishyari ni uko hari icyo ufite nyine, kidahari nta mpamvu barigira. Ariko n'ufite ishyari batumubwire ko aravoma ibirohwa, kandi muri iki gitabo
bavuga ngo isano isumbi y'amaraso ni ukuvoma ku isoko y'amazi y'urubogobogo, isoko y'urukundo n'ubuvandimwe no kugirirana neza no gutekereza ko gutekereza nabi ni uguta igihe kandi igihe gitakaye ntikigaruka. Cyakora ngo iyo cyatakaye umuntu afatira aho kigeze akagira ibyo akosora. Niba hari ibyapfuye, iki ni igihe cyiza cyo kubikosora igihe umuntu akiriho. Murakoze, mugire ibihe byiza kandi twese twubake isano isumbi y'amaraso.